Papa wacu. Yes. Bimeze bite? Ni izuba gusa. Wari ugiye he se ubura? Ndimo ndazamuka nshaka kwikoza hamwe mu ntuzi. Wari ugiye hariya ruguru? Nagiye kureba ko mfata n'agace. Twa dutungo twawe. Udutungo twanjye baransize n'iki n'iki. Ariko si Cyane. n'ubwatsi, dore izuba ahantu hari. Nari nje no Ubwo kukureba nkubwire iwanyu. iki ko? Wari uje kundeba se? Hasi ayo makuru Hari yanyu. amakuru mfite Ase? ahubwo ni ukuyakubwira tunicaye ni maremare. Ba Daforoza bameze uko? Yewe, bameze neza cyane rwose. Ba Daforoza mbaheruka kera. Ibintu rero muri ino minsi byabaye nta kumi. Ntibiki se Ejo ko? bundi rero uriya mama wacu wa muhungu we si umuzira? Ndamuzi. Azamuke ngo agiyemo hariya hejuru ngo mu marimbi da. Ngo agiye gushyiraho uturabyo ku mva ya mama. Mubita hajya ubwo ninde Abuba? Niko bamwita uriya. Uriya muhungu wa Nuza wambara ubukeye aho hakurya. Ndamuzi. Yikozeyo rero agende ngo agiye gushyiraho uturabyo ngo agiye kumva ngo ijwi riramubwiye Akiri ngo uturabyo he? Kukumva. Seke ntacyo Ngo ari ajye kwibuka se? Yumva ngo ijwi riramubwiye ngo wishe mama wagiye kugaragara. Bahora. None ubu ngubu yaratashye ataha ameze nabi yarembye, yaguye igihumure ari mu bitaro. Ubwo ni ubwoba bw'abana batoya, ubu twebwe abantu bakuru rero. Reka. Ibyo bintu yari mu bitaro yararembye rwose, yaguye igihumure akiva ku irimbi. Ndikumva bincanze ibyo bintu sinzi kubyumva. Ese agwa igihumure ate se? Nanjye ubwo ngo yiyumvishwe ijwi rimubwira ngo wishe mama wagiye, ibyo bintu bibaho. Umusore ungana kuriya ra? Salama salama. Salama niga. Ni ibiki turi gucuruza? Ni amandazi bari kwicururiza tu. Amaye rimwe se ko numva inzara inyishe. Kira n'amandazi yanjye abaryoshye. Nangahe? Ni 100 ryonyine. Numva aryoshye cyane. Araryoshye cyane mwana. Kuri Rwanda Industry Limited. Niho yaba yarakorewe. Ese kuba wadukomeje? Mva, ntukubwira nyine, bwira ukajye wumve gafashe mu nda. Ntamwiboneye. Ibyo bintu nawe kubimwibariza. Wabyumvishe mu magambo se? Nabyumvishe babivuga nawe ntago namubonye. Si ibyo bintu ntibikira, natwe abantu bakuru ku byo bintu nari kubyumva. Nta nubwo napfa kubyemera. Reka ni ibinyoma mwana wanjye. Nuzi uko tuca mu marimbi hari ibintu wari wumva. Reka si byo si ibintu bisanzwe. Nkubwire. Ibyo ni ibitera ubwoba abana b'iki gihe mubyirutse. Reka ikomereza inzira zawe nta kibazo kiri. Ubwo nawe biriya ni ibinyoma. Ujya byizere pe. Ni ibinyoma. Ni ibinyoma. Nanjye ibyo bintu ntabwo nabyemera ko bibaho. Reka nese ubwo bibaho. Reka. Nawe uri umusore ungana gutya. Kandi muraca mu marimbi. Oya ahubwo ndimo ndihuta nese ko njye mu gasantere ruguru. Ahubwo uriya mwana haragira ubwoba. Oya ahubwo unsure ku mugoroba tubipange neza. Nawe kameze. Ntacyo. Komeza. Papa wacu ntaki rwose aryoshye. Wagurusha ikibanza kiri. Amandazi agira aryoshye. Ese waguraho n'andi se? Oya. Wagurisha n'ikibanza. Sawa mwana. Sawa sawa. Sawa. Umuntu se ko yabaye nk'ikinyenzira? Niko. Abaye iki ko mbona usa nk'ikinyenzi? Ko mbona usa nk'ikinyenzi wabaye iki? Ko mbona usa nk'ikinyenzi wabaye iki? N'ikinyenzi. Ikinyenzi. Wayose. Biteke mwana. Sawa mwana. Meze bite se? Sawa fresh mwana. Amandazi ni ayawe se? Amandazi araryoshye ariko. Amandazi si nangahe? Amandazi ni 100 ryonyine. Araryoshye se? Araryoshye. Mba rimwe numve uburyo ameze. Rifate rwose ni karibu. Aryoshye se? Amandazi kumva aryoshye. Umva uruganda rwacu rurakomeye fresh, aho ugira turangira n'abandi bashoramari. Musigaye murangurira ese? Hariya hepfo ho bita i Kigali Nyamirambo. Niho tuyarangurira. Okay. Amandazi arakomeye pe. Umva arakomeye ameze neza. Umva unashatse wagura ukagenda no kujyanira abandi. Angusura. Amandazi arakomeye. Neza neza. Umva amandazi umva. Kinywa. Umva ugira ndangira n'abandi bashoramari nyine. Sawa. Umugore wawe ari? Umushakira iki? Iwanjye twatandukanye. Izi nkweto zigura angahe wowe? Izi ngizi ko mbona zimeze nk'amafi. Jugunya amabyi. Ayi babyita ngo iki? Izi nkweto ziba zita umugore utoga. Ibi ngibi babyita ngo iki? Ziba zimeze nk'amafi. Ese hagi ibi ni ibikira? Ako iyi nzoga nayo reka tugurane. Iyi ntabwo insindisha. Kareka. Ntabwo ibahita ngo iki? Ibyo bayita umuvuvu. Nizo bari kumena amaso. Imvura yanjye yagiye natose. Natose. Urumva udatose? Oya, natose. Kuri kugwa ubaye uyivu. Urwaye sida? Urwaye sida? Sibese muri tosha. Urwaye sida? None ko mbona nta mbaraga ufite habaye iki? Ni ukubera bino bikweto. Kanihagarike nze tuvugane.